ndishimye ni ukuri. Bigeze saa sita n'igice, ufite amafaranga angahe? 387 n'ijana. Ayi mana, sorry. Witwa nde? Clementine Dusengimana. Utuye hehe? Ni Kimisagara. Wahuye n'icyo kibazo? Nakoze impanuka n'imodoka. Ryari? Namugoranye mu mpera z'umwaka wa 2024. Mu buzima busanzwe wakoraga iki? Nakoraga cleaning. Wakoraga amasuku? Hehe? Mu mujyi. So imodoka yarakugonze? Batwiremo icika feri. Imwe mu modoka icika feri? Yego. Wihangane, sibyo? Yego. Ufite abana? Oya, ndi umukobwa. Umukobwa w'imyaka ingahe? 29. Ubana nande? Mbana n'akana bampaye. Ninde waguhaye ako kana? Umuvandimwe. Okay. Ufite abantu muvukana? Yego. Okay. So ufite ababyeyi? Oya. Ufite papa wawe? Oya, ababyeyi ntabwo mbafite. Na mama ntabwo umufite? Yego. Barapfuye? Yego. Wihangane, sibyo? Urakoze. Ariko uri mwiza. Urakoze. Ubu iri joro se kubona saa sita z'ijoro zigiye kugera kutabona aryama? Hari igihe mba ntarabona ibitotsi. Okay. So urashaka ko tugufasha iki? Mu buzima busanzwe nkeneye ubufasha, nishyura inzu, wenda nkanigaburira. Hari igihe mba nkeneye no kuzagira icyo nkora mu minsi iri imbere, mbaye narakize neza. Okay. Uba mu nzu yangahe? Mba mu nzu ya 80. Hehe? Kimisagara, ruguru yo mu Kamenge. Okay. So ushaka ko bakwishyurira inzu? Yego. 80,000? Nibyo ushaka gusa? Oya, ntabwo navuga ko aribyo nshaka gusa, kuko iyo umuntu ashaka ubufasha ntagategeka, kandi ibibonetse byose umuntu arashima. Kuko ubufasha nshaka ntabwo ari butoya, ariko nanone ntabwo navuga ngo nshaka bungana gutya, kuko ntabwo nzi ukuntu Imana itanga. Yego. Yego. Salomo washizeho nimero ye? Reka bashyiremo nimero yawe tuyaguhe. N'abaciye mu ijambo guys. Nanjye nubwo ari duke ndadutanga, ariko birababaje pe. Man, dukora uko dushoboye niyo twatahira uyu nguyu kabisa, kandi komera wihangane Clement. Komera wihangane, ariko biba bikwiye kugenda. So guys, na pinning nimero yiwe, na amafaranga bamaki, njye ndarize ndetse njya mpfa kurira, ariko Imana niyo
igena Sosori Clement kubaho. uri mwiza pe, uri mwiza urakunditse yo, amusosori ni ukuri uri mwiza kandi kavuge pose. nimero yo kongere. murakoze. Hari abantu nabonye hano babiri barayamuha n'abandi barakomeza ariko ubundi abizeye 100%. Nababonyeho hano. Uvuga nimero yawe. 078 96 30 225 Clementine. Salomo wayumvishije? Guys, mujye mugira discipline man. Iyo ushyizemo iki nimero batavuze uba wumva uri macuwa koko. Reka bamite nk'uboroka mujye muha macuwa mutube serious. Dupiningira aho ngaho. Witwa Clementine nde amazina yawe abiri? Sengimana. Dusengimana. Yego. Dusengimana Clementine. Yego. Arayo wakiriye Clementine? Maze kwakira cyane. Yego. Okay, sawa. Mukomeze mushyireho. Kamyutinge sinakomeza igikorwa. Nose Clementine. Tugiye kuganira nyine sibyo? Yego. Nyine ibintu biba biteye n'impuhwe n'agahinda kuko njye mpita nibaza ngo reka turi kuvugisha umutati, mpita nibaza ngo ngewe ndinde sibyo? Mpora mu muhanda ndagenda duhora mu modoka zakozwe n'abana b'abantu, so mpita nibaza ngo ngewe ndinde, wenda se ngewe nahaye iki n'Imana, ariko mu ijuru hari Imana ujya usenga yo yemeye ko biba. Sorry gatoya, nimero twapininze n'iriya yawe niyo ngiyo uri kubona cyangwa ntabwo ari niyo kuko ari kubona mwashyizemo utari hari 8 hari 0 kuko mani gara abantu bari gupininga nimero itari yo mani sinabikubwiye bufa yo kuyishyiraho amafaranga muri bro, ariko harayo yabonye ni move nyine arabo yabonye kwere yavuze mbere, ariko iki kinimero ntago ari cyo nawe ubwengara abantu bahita bashyiramo ibinimero by'abantu muri comment. Ariko nyine simbakunda wibabwira nabi kubera ko yavuze amazina ye, nibatabonaho Clementine ntago babikora. Ari umuntu utabyitanga ahita yohereza ayibonye utya. Hari umuntu uvuze ngo yohereje 5 nawe ashaka kuba yayayobeje. Ngaho nyumvira nyine nose ntago mubyumva yikureho mani yisibe. Bajye bareba amazina nibyo byiza. Ubwo uyu mukandori wayakiriye arahita yaguha nta kibazo Clementine. Okay, niyo ngiyo noneho. Yego. Okay, noneho abandi nibayishyire kuri iyi ngiyi kabisa. Okay, sine wakomeza Messi. Okay. Clementine. Mbere wari ufite ukuntu ubayeho ubanye n'inshuti zawe n'abantu sibyo? Utarakora accident. Watubwiye muri makeya ukuntu imibereho yawe n'abantu cyangwa se n'inshuti zawe umaze gukora accident ukuntu imeze. Njye nakoze ibibazo 2 gusa mu gihe abandi baba bari kugufasha sibyo?
ibijyanye n'imibereho rero wongera ijwi. ibijyanye n'imibereho Ubucuti bwawe donc cyangwa se imibanire yawe n'abantu mbere n'ubu ngubu. ibyinshi abenshi ntabwo bahindutse. Okay. Yego. Kubera nacishije ikiganiro ku isimbi, Imana yagiyemo abavandimwe n'ababyeyi, abantu batandukanye. Okay. So nta bwigunge wabayemo, ntabwo wabuze abantu nyine, ntabwo abantu bakwegeje hirya. Oya, nta bwigunge nagize. Yego. So ntabwo inkovu ziriho se cyangwa ugikeneye treatment yo kwa muganga? Kwa muganga ntabwo nkijyayo kenshi, kureka iyo ngiye kwiga ahantu hari insimburangingo niho njya kenshi, kwa muganga ho baransezereye. Ujya kwiga insimburangingo ukuntu bazikoresha? Yego. Ujya kubyiga? Yego. Okay. So ugerayo gute? Ufite akagare ukoresha? Mfite igare ariko ntabwo nagerayo n'igare, ngenda n'imodoka ku Masaka. Okay. Barabibigisha ukuntu uzifashisha insimburangingo ukajya uzigenderamo? Yego. Okay. Warazibonye se insimburangingo? Narazibonye, nagiye kuri YouTube nzikenewe banciye 6,000,000. Nazibonye. Wow, Imana ni nziza. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Ihe n'umugisha umuntu wese wagufashije kubona insimburangingo. Insimburangingo zagiye zihagara muri 6,000,000. Yego. Mana, tujye dushimira Imana ko dufite amaguru mazima, abayafite tujye dushimira Imana kuko hari abatabona no kubona insimburangingo z'ayo mafaranga. Ni igikundiro cy'Imana kandi uri umwana mwiza Clementine, uvukishije n'ukuri, sibyo? Guys, yavugisha ukuri, arabahita babeshya. Namubonye ni umwana mwiza pe. Imana ishimwe, Imana ishimwe pe, Imana ishimwe kandi cyane cyane. None se hari amafaranga uri kwakira? Yego. Umaze kwakira Ariko ibyazo umaze kwakira nk'amafaranga angahe? Noneho dutangire dushimira abantu. ndebe kuri balance. Maze kuba 43. Umaze kuba 43. Yego. Kandi ushaka 80 y'inzu. Yego. Guys, uyu mwana avugisha ukuri, ni umwana w'umukobwa w'imyaka 29. Ku baje nyuma, ni umwana yabitweretse yacitse amaguru, mwabibonye amaguru ye 2 yavuyeho. Ni umwana w'imfubyi udafite ababyeyi bombi. So ni umwana mwiza w'umukobwa, bigaragara no ku maso. Yakoze accident ari mu modoka, ibura feri, bacika amaguru. Wowe ugifite amaguru 2, Imana icyubahiro, ariko nawe umworohereze cyangwa se ugire n'ikintu umufasha. Akabebe kanjye zikabadehaje. Ariko so no simba ko. So guys, uyu muntu ntago ari ikindi kintu ndi bwongereho. Twe gusa uko dushobojwe ariko tubikorana. Hari umuntu wanditse muri comment ngo Imana ngo imbabarire ngo arahongera agira ngo ayitotombera. Twese niko tumeze ku isi, niko bigenda, ariko iyo ubabaye jya umenya ko ari ubabaye kukurusha, and then dukora iki gikorwa nk'abagikunze nk'uko nawe
ejo n'ejo bundi ushobora kugira ikindi kibazo umuntu akazana akagufasha, Imana ikubabarire pe. Hari aho tujya twitotomba nk'abana b'abantu, akeneye 80 n'ibyo kurya, ntabwo akeneye 40 gusa, akeneye n'ibyo kurya. Ni nk'uko ushobora kuza ugahita uvuga ngo njyewe mwemerewe ko ibyo kurya ndabyishyura, so andi 80 akaza undi muntu akavuga ati njye nyakubye kabiri because of God. Twumva ko bitashoboka, so tubikore. Simba wamwohereje nawe? Njyewe namwohereje nubwo ari make, namwohereje. Oya, nabufasha buba butoya, sibyo? Guys, umuntu wese ugenda ku giti cyanjye mba numva nashyiraho na miliyari nyifite ku bintu nk'ibi ngibi mbonesha amaso, uko ngenda cyari muzima. Ahantu mbona avuye ni kure mu cyaro, nza nkisanga i Kigali, nduma ubuzima bw'i Kigali. Noneho ampurisi umuntu uri i Kigali ucura isi atangiye ibiki. Ampurisi umuntu uri i Kigali biba bigoye, ariko tugerageje uko dushobojwe. Kigali ni amafaranga aba make kabisa. Clement, uri kugenda wakira se? Uko murumva ni umuntu unari hamwe uvugisha ukuri, nta bintu by'amanyanga. Rundi araza agahita avuga ngo nta nkingo mfite, ngo ntacyo mfite, ariko so ba buntu hano ndi kuhabona, ba big baby ndi kuhabona, so mubikorana umutima w'urukundo kandi Imana izabibahembera. Igihe tujya twitotomba, hari umuntu unyandikiye ngo inbox ngo urabura amafaranga angahe? Mbonye akamesaje hejuru hano gutya. Ndabura angahe? Yego, ndebe. Amaze kuba 66. So guys, tubikore. aracyari makeya kandi turi benshi, yabitweretse nta maguru afite. Reka twihe intego basi, hano tuhakore nka 200 cyangwa 100 arenga. Ni nk'uko twanakura 1M. Ejo bundi byarashobotse ahantu mbireba, Sine yagiye kubona Imana imukoreyemo abaguze inzu, kandi na Imana izaguha umugisha. Sine, ibintu ugenda ukora Imana igiye guha umugisha kabisa. So guys, tugende tubikora gake gake. Washyira 100, 500, 500, 100, so tugende tubikora kabisa. Birashoboka. Njya nibuka aho navuye mu cyaro bro, nzi Kigali nta muntu undi, ariko Imana iranyishyurira ishuri. Nubwo nize kaminuza ariko sogonderi ndayisoza n'ubu, ariko mbayeho because of God. Ariko tubikore. Abantu bari kuvuga ngo ntibari kubona nimero nambaye please. Abantu batari kubona nimero ari abantu batababona nimero ni 0788 96 30 22 ndayisubiramo. Nimero ni 0788 96 30 22 niyo ngiyo. Abantu bari hanze igihe batababona amazina, so yacitse amaguru. Urabona ko umuntu uje i Kigali kurya ntibiba byoroshye, kwambara ntibiba byoroshye. Niba byoroshye, ariko tugerageze. Nikavuze ngo iki mubare mumbwira ibyo nikavuze, munyibutse amazina aya mbere. Amazina naye Clement, amazina yose. Clementine Dusengimana. Guys, bari kumwohereza bigacika. Clementine Dusenge. Dusengimana. Yego. Yabaye Jean. Amazina ye ngo ni Clementine Dusenge. Hari umuntu ntabwo ndi gushaka kukubaza amazina ye, ariko ndumva atarayashiraho. Turabikora. Ntabwo arongera kunyandikira ngo mbimenye. Hari amafaranga ndabizi avuye kwa Nikki. Thank you so much. Nikki Laya, thank you so much, bless you. N'abandi mwese muri gutanga, batanga 1000, batanga sengisa, ababera umugisha. Mu gitondo nujya gukora bikunde, niba ari n'utudeni ufite Imana. 253. Guys, hano turi abantu 300. Reka turebe basi kabone 300, sibyo? Umuntu wese ntacika. Nta kibazo, ariko
twavuze wenda na oya si no kuvuga intego wenda like niyo ntego twihari nk'uko yanarenga mu kinyarwanda cyiza, nk'uko yanarenga, ariko niba Imana ikoze turabishimiye. Ibyumva iri mu ijuru ko ibikoresheje n'abantu ntabwo ari twebwe tuyatanze, sibyo? naguciye mu ijambo Sine na Salomo, mwabonye uburyo abandi bazamukaga tugasa nkaho ibintu bicagariye n'ibiki. Uyu niwe Imana yari ishaka rero, mutagira ngo buriya karakavuyo twagatezaga buri Imana idafite umuntu ishaka kugira ngo ariwe uzamuka ukwiye ubwo bufasha. Ya nuko Imana igenza rero. Imana iteza ikintu kimwe kugira ngo n'ikindi nakongeraho Simba ko hari ukuntu ikintu kiba ukavuga ati ibi ni Imana ibikoze. Umwana w'umukobwa ukuntu akoze speech yiwe neza nta gihunga atuje, man, hari ikintu wabwira umuntu ugahita umukomveka, umva niyo nta mafaranga yaba afite yakemera akaguzamo kaje. Ariko abantu twari turi hano twirirwanye, mwabonye uburyo njye na Congress twari bazamuraga umuntu tugaseka. Iriya gahunda bayita vudukana. Oya, ino gahunda yanjye na Simba Kunda ituma n'uwatekerezaga kubeshya atazamuka. Wenda abantu babifata nabi bakabifatira ko tubaye easy tukaba nka Sine. Twazamukira hano kuri TikTok twazashiduka ari igihe twazafungura live turi kumoka. Rero reka mumurize Clement Pole, no bwa mbere nkubonye ngewe no ku isimbi sinakubonye. Pole nuko tumeze nyine. Nanjye no bwa mbere mubonye. N'ubwa mbere tukubonye, ntabwo rwose twakwirengagije. Ni amategeko n'amabwiriza biba bigomba kubahirizwa. Abesikuru n'abatekamutwe babaye benshi, byavuye no mu bato bigera no mu bantu bakuru, n'umukecuru arazana akabeshya. Hano havuye umupapa abeshya. Rero tudashyizemo igitsure bazatugira akarima kivuga rimwe, noneho bigasanga dusenyutse imitima. Zarayifu zacu twongera dufungura tukazifunga kubera twavunitse mu mutima. Niyo mpamvu rero tugomba guhagarara tukamera nk'amasega aryana, niko muri Bibiliya bavuga, kugira ngo bigende. Niyo mpamvu pano zacu je na Simba Kunda hari ikuntu tubayeho, abandi bantu bitajya bibakundira. Turi hiti, turi fire, ni hit and fire. Sasa nukuvuga ngo rero Pole ndakuhumurije, flowinga nitwa Congress Women, ujya tunasenge. Sine nawe wamubonye nuzajya ujya wisange, yagukunze, yakunze umuntu natwe turamukunda. Uyu munsi twiriwe tumubwira ngo atubwirira aba bantu bamukunda natwe batwubahe, twebwe niyo batadukunda pfa kuba batureba. Ya niko bimeze. Urumva rata Clement, iyo akunze umuntu natwe turamukunda. Rero rwose aho kugira ngo ibyacu bizaba gatogo, ayacu azarya ry'uwiziritse sha. Niko bimeze. Urabona iyo tutavuga Salomo na Congress kwari tuba tunyanganyije umugisha uyu nguyu bari kunyanganya. Kandi it's true kabisa, icyo ni cyo. So mukomeze rero mumuhereze kabisa, ngira ngo mwakomeza ko nakaba gaciyemo, ariko biratwabivuga Imana ari icyo yateguye. Tumuhaye ikaze kandi intangane kandi courage, turakumusabira n'umugisha ku Mana kugira ngo imworohereze. Arasubhani wa Ta'ala akomeze azane ibitambo, azane byose Satani yakwinyaze mu izina rya Yesu. Yesu twizeye aracyari ku ntebe y'imbabazi, turacyafite ibyiringiro, ntituzanabibura. Turizeye tudashidikanya ko atubereye maso amanywa n'ijoro, umunsi ku munsi. Icyo ari cyo cyose cyaba ku buzima bwacu tugomba gushima. Ibibi ni byiza tugomba gushima. Amen. Rero tujye twubaha buri kintu cyose kije, tugomba kucyubaha kandi tukagitega n'amatwi kugira ngo twumve. None muri aka kanya nshobora kuba
nabaye umugisha kuri wowe, ejo nanjye hari undi uzaba umugisha kuri njyewe. Niko season cyangwa sisiteme y'Imana yubatse. So nanjye rero ndakwihanganishije mu izina rya twese cyangwa se rya data wa twese. Imana ikurebe icyoroshye kandi ikomeze iguhe cya gikundiro nuko igiha abandi bose bayubaha. Urakoze. Amen. none se ubu ntitwabwira Salomo tukamusezera noneho njye na Simba Kunda ukajya kuduhamagara kuri WhatsApp call ya groupe njye na Simba Kunda ko dukeneye kukuvugisha mubyeyi. Reka gatoya gato cyane, noneho tuvugane. Clementine umaze kugira amafaranga angahe? Congress ntuzajya ujya kumana umuntu ngo mvuge nyine mbwire n'abantu. 200? 65. Okay. Congress ntuzajya umana umuntu nyine, njyewe ujye ureka nshimire n'abantu bakoze ikintu, sibyo? Oya nta kibazo, iyo twageze aho twimyutinga Sine, iyo twageze aho twimyutinga uzacunge, ntabwo twari twimyutinga ku busa. Byanze bikunze turayimyutinga ku mutima wawe urubakika, ku mutima w'abandi naho uba ugomba kububaka, kuko hari impamvu Imana yakuzanye iratukuzanira. Nyine uri ikimenyetso cyiza muri twebwe, ntawamenya ejo n'ejo bundi uzanaduhindura tugutunganire bikunezeze. Hari umunsi uzagenda mu kazi nugera kuri pano usange marayika yatashye tumeze neza. Rero rwose ugomba kubashimira, kandi rwose reka nkubwire uri umugisha wa mubyeyi we. Nawe uri umugisha Congress, kubera ko akenshi ntakubeshye njyewe nza kuri TikTok ariko nkubonye. Ni ukuri nawe unabeshya. Ariko ni ukuri ko Imana tubabarire duhamagare kuri WhatsApp call groupe njye na Simba Kunda. Akoze. Okay, reka noneho Clementine, assignment naguhaye, umukoro naguhaye wawumbishije? Yego. Nakubwiye gute? Umuntu wese wangiriyeho umugisha n'utabibashije ariko yabitekerezaga, musabire kutazagira ikibazo nk'icyo nagize we nabe. Ntabwo umuntu wese, ntabwo navuze ngo umuntu wakugiriyeho umugisha, sibyo? Navuze umuntu wabibye, twakoze igikorwa cyo kubiba, sibyo? Umuntu wese wagize ikintu abiba ku bwawe, sibyo? Hamwe nabi Imana izamurinde kugera cyangwa se gukora accident ngo abe yacika n'amaguru, sibyo? Noneho ikindi, nawe ngusabira Imana ijye guha amaboko, iguha abantu bagufashe, kuko aya ni amaboko uba ubonye, sibyo? Aya ni amaboko uba ubonye. Ikindi nyine ngusabira n'igikundiro cy'Imana kizakukomezeho. Amen. Ariko ubyibuke niwo mukoro wonyine nguhaye, kandi nubikora nanjye ndayagusabiye aya maboko agufashije, ujye uhora uyabona aho abandi baburiye, wowe ntuzigere uhaburira, sibyo? Amen. Usaba umuntu wese wagize ikintu akora ku bwawe, kubera ko hano njye nari mpari, twatangiye hano naje hano hariho abantu 74 gutya, sibyo? Hano hazamutse abantu benshi ngo bafashwe, ntabwo bafashijwe, sibyo? Ariko wowe umaze nko kubona nka 265 aho uherukiye kureba, sibyo? Si umuntu wese wagize ikintu akora, Imana izarinde mbisubiremo. Nimba ari umugore afite umugabo w'umumotari cyangwa se umugabo wabyuka agenda, gucika amaguru yombi, izamurinda accident, iyirinde abana be, iyirinde ababyeyi be, iyirinde inshuti ze. Umuntu wese wagize ikintu akora ku bwawe, umuntu wese utumye umanuka wishimye mu maso, ukuntu wazamutse wijimye ubabaye, nta bukode nta biryo, ariko dore ugiye kugenda umeze neza. Umuntu wese wagize ikintu akora ku bwawe, Imana izamurinde gucika amaguru abiri, kuko we never know. Nawe ibyo byakubayeho nta n'imyaka 3 irashira bibaye, sibyo?
sibyo? yego So rero natwe wenda tariki ya mbere z'ukwa karindwi byatubaho, 15 z'ukwa gatandatu byatubaho bamwe, sibyo? Ntawe uteguza ikintu kibi ko cyamubaho ku buzima bwe, ariko Imana yo mu ijuru iha umugisha, inarinda ubuzima bw'umuntu wese wagize ikintu akora ku bwawe. Ni uwo mukoro naguhaye, aricyo kintu ukora, ndabigusabye, sibyo? yego Nongere kubicurika, uvuge ngo umuntu wese wabibye akabibira amaguru ye n'ayawe ntazacike, kubwo kumpa inote y'1,000, kubwo kumpa 5, sibyo? yego Umaze kugira amafaranga angahe? magana 272. 272. Okay. Imana ibaha umugisha, ngiye kuguha n'ijambo nawe ubuvuga, sibyo? Ngana bivuga unashimira n'abantu, uvuge donc ikiri ku mutima wawe muri aka kanya. yego Yesu nashimwe nubwo naje ntabasuhuza. Yesu nahimbazwe. Mu by'ukuri nateye comment nsa nk'uri kuderanje, ariko abantu bakomeje bayigarura, harimo abansuye kwa muganga cyangwa se hano mu rugo, nibo bakomeje bayigarura. Njye nayanditse ariko nabyandikaga nk'umuntu uri kuderanje, numvaga nyine ko bitakunda kumunzamura, ariko abantu bakomeje babisubizamo. Imana ibaha umugisha. Ejo nimugoroba nasanze muri gufasha abantu, ndavuga ati ariko waza kuzaho nanjye nkabivuga, ariko kubera ukuntu nyine ntinya gusaba, haba harimo abantu bari gutukana, hari ukuntu mbitinya, nanakwandika nkumva message nayisiba. Ariko Imana ishimwe ko hari ababibonye bansuye, harimo Yufani, harimo witwa Rina, harimo n'abandi bansuye kwa muganga, bakomeje bagarura message. Ndavuga ngo reka mpagume. Imana ibaha umugisha. Abo mwamanuye nababonye, network zari zabuze, bikoze numva bafite ubwoba, ariko uyu munsi nasenze numva ko hari icyo Imana iri bukore, ko ntabwo nari nzi ngo biraturuka kuri nde. Nuko Imana ibaha umugisha, ibakubire 7, ntihazagire uzababara nk'uko nababaye kumubira ryacu. Ntawe nabyifuriza, n'umwanzi wanjye sinamwifuriza kuba nk'uko nabaye, usibye no kuba gutya. Mbere yo kuba gutya uburibwe nanyuzemo ntabwo nabwifuriza umuntu. Bisaba umutima ukomeye, bisaba kugira ngo Imana nyine iguhagarareho. Hari uwo bitari gukunda akaba yakwiyahura, ariko ngiye navuze ati Imana byibura yandukuye mu bandi, nubwo bitakunze ko amaguru nyagumana. guys, mutapinge n'inzuba nyirimo n'umugisha. Network yabanye, twongere dutapinge. Murimo kunyumva? Yego, komeza turi kukumva. Uburyo kwa muganga, uburyo mbese nkigira kwa muganga, uburyo abantu benshi banyitayeho kubera impanuka yanjye yagiye ku mbuga nkoranyambaga, nagiye kuzanzamuka nsanga nyine abantu baza ari benshi, bagenda babona amafoto yanjye yaracicikanyije. Nyuma gutanga ikiganiro nyine nabwo nagiye ngira igikundiro n'umugisha. Nahangaha rwose nari no kuzana message bakajya barandika simu bisubiremo. Imana ibaha umugisha, ni ukuri bahe umugisha pe. Ni umugisha mvuze, izawubahe mu buryo bwose, mu buryo bw'amafaranga, mu buryo bwo kubona urubyaro, abana b'umugisha, inzu z'umugisha, by'umugisha mukiri ku isi. Ntacyo nabona nakwitura umuntu ngirira neza ntabimuhase, cyangwa se nubwo nabimuhata ariko akabikorana urukundo. Imana ibaha umugisha kandi izabibibukire. Ni ukuri umuntu wese umbibiraho nanjye musabira umugisha, ntabwo mpfa kuryama gutya. Wakiriye. Amen. Amen. Guys, kambibutse bwa nyuma, uyu mwana yitwa Claudine Dusengimana. Nimero yiwe twayishize hano muri Dusengimana. Yego. Okay. Nimero ye twayishize hano kuri screen. Afite imyaka 29. N'umwana w'umukobwa, aracyari umukobwa.
nta mwana afite nta n'umugabo, yakoze agisida acika amaguru yombi muri 2024, atuye Kimisagara aribana, usibye akandi kana ko muri famiye kamufasha ngo imirimo. Yaje hano turi kumufasha kugira ngo abone nyine like ubukode, food, transport gutyo. So rero umuntu wese ushobojwe cyangwa se wagize icyo ashobozwa gukora yari ari kumusabira umugisha, nibyo twari turi gukora, sibyo? Rero n'undi wese wakifuza kumubibiramo, hano aba ari passepartout, umuntu araza akagenda gutyo, cyangwa se akaba yaza akibaza ngo hano byagenze gute. Umuntu wese wakifuza kugira ikintu anamubibiramo, twamusabiye umugisha, turamubwira ngo ntazacika amaguru, nawe abibasubiriyemo yombi, ibyamubayeho ntibizamubeho cyangwa se no ku muntu we. Ego twasabaga ngo turebe ko yabona n'ibihumbi 300. Umaze kubona ngahe Clementine? 320. 300 yageze na 20. Okay, Imana ibaha umugisha. Ntabwo tuvuze ngo murekere kubiba, kuko kubiba ni ukwikorera. Twavuze ngo umuntu uramubibiramo ntazagi, kandi nawe arabidusabiye, sibyo? Ntazigera acika amaguru cyangwa se uwe. Tubyuka dutega amamoto, bamwe tugenda mu mamodoka tutanakoreye service, tutazi ukuntu ahagaze, sibyo? Yabura feri nk'uko iyo yari irimo nawe yari yizeye ko ifite feri, sibyo? Icika feri, bamwe barapfa, we acika amaguru abiri yose, yabitweretse. Ntabibonye, ntabwo naba ndi kubivugira ahangaha, nabyiboneye. N'abari bari hano kuri pano babibonye, yacitse amaguru abiri. So guys, umuntu ubikoze wese Imana imuha umugisha, amanutse yishimye anezerewe, kandi natwe turanezerewe, turanishimye. So Congress, ndagushimiye, ndasoje, sibyo? Imana ibaha umugisha, Simbakunda Imana iguha umugisha, Salomo n'aba bari hano hejuru, Belinda n'uyu Hilson, Pamela. So mwese Imana ibaha umugisha. Congress, ngusubije ijambo ryawe kandi wakoze. Abantu mwanyumvishije mvuga kubw'uyu mwana, ego abantu mwanyumvishije mvuga kubw'uyu mwana, mukagira n'ikintu mukora, nawe yagikoze n'ejo kubwa wa wundi wiga Mount Kenya, harya yitwa nde Congress? Wa wundi udafite ukuboko n'ukuguru, ntabwo nkibuka disikuka akono kitwa izina yitwa Shine Girl. Shine Girl, yego. Abagize ikintu bakora kubw'ejo kubwa Shine Girl, nawe yabonye hafi nka 300 n'uyu nguyu. So guys, Imana ibaha umugisha utagabanyije, ndawubasabiye. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Salomo, wakoze kuduha nuza platform yawe tukagira ikintu tuyikoreraho. Imana ikaba ibikoze bikendinga neza, atari amatiku, atari ugutukana, kandi the right person abonetse wo guhabwa ikintu, sibyo? Uyu ni Imana yari yatoranyije. Imana iguha umugisha Salomo, sibyo? Thank you man. Njyewe nanjye sinashobora gukora live, ntabwo nabishobora, obviously ntabwo nabishobora. Okay, Imana iguha umugisha. Congress, wakoze, ngushubije n'ijambo ryawe. Clementine, bye. Imana iragukunda, sibyo? Amen. Unakoze. Okay. Okay. Yego, murakoze, nta kibazo. Yego, mu gihe sinagiye kugenda akaba ategura ukuntu tugiye kuvugana kuri koru, iyo nimero Salomo nuyikureho, yirekereho, niba atarabona ibitotsi ngasinzire, niba nawe utarafunga pano, ndumva umurimo w'Imana wakomereza kuri uyu mwana, sibyo? Ubonye ukuntu twarurwanye kugira ngo nyine bimugereho, nawe ubwo aragize ati nanditse message nikinira. Iki nicyo kikuba kikubwira ko ibintu tuba turi gukora biba birimo Imana n'umugisha. Nasaraye ni ikibazo nyangira mu kivu kikazamura gaze. Noneho rero ndumva nimba ugiye kuryama. Salomo, ugiye kuryama? Yewe. Ni wowe. Ntabwo urajya kuryama Clement? Oya, nta kibazo, n'ubundi ibitotsi na mu gitondo naryama.
niba utarajya kuryama rero Salomo igikorwa gikomeze mpaka ufunze pano, mushobora no kubiganiriramo nta kibazo, mugatera za burage mugasuzanya, ariko mukajya mwibutsanya yuko nyine turi gufasha uyu mwana akabona ubufasha, nyine nibura akabona ko platform ye afite hari ikintu imumariye. Hari abantu batazi akamaro ka platform, nyine bayikoresha nabi. Ariko natwe twagiye twamamara mu mazina mabi, turi kwifuza kuyoza tubicishije mu bikorwa. Ubu turi koza amazina yacu guys, turi kuyoza njye na Simbakunda, turi koza amazina, kumva izina riri koga, riri gutumbagira ryoga gake gakeya. Murakoze cyane rero abantu mwese mwamushyigikiye, mwadushyigikiye, abakomeje kudushyigikira, turabakunda, tutabafite ntabwo byakunda, kandi umutima w'urukundo mugira muzawukomeze. Ndabakunda, ariko njye nshaka ko munkunda nk'uko ndi, apana kumpindura. Murakoze. Ubu twebwe turavanga aha, ariko duhamagaye Salomo. Yes. Nagira ngo ongere umundisha abantu. Reka manye nshimire umuntu muri komanteri watumye abantu amafaranga atayoba, ngagiye ku mutubuzi. Umutubuzi tuzamubaga ejo njye na Simbakunda. Guys, ejo live izaba ari umuriro kwa Simbakunda cyangwa kwa Congress. Hari umutubuzi hano w'umugore araza akabeshya ngo umugabo yamutereye umwana, n'umugabo nawe akaza kuvuga ngo umugore yantereye umwana. Ndashimira umuntu rero uri hano wanyoherereje amafoto akanyereka ko ari umutubuzi, akanga ko hari abantu bari bukomereke nibamara gufasha uriya muntu nyuma bagasanga baribeshye. Wakoze cyane, urw'agaciro, nayishimye. Imana iguha umugisha, ni ukuri wakoze cyane. Imana yo mu ijuru iguha umugisha, kubera ko abantu y'amafaranga y'abayoba ejo n'ejo bundi bari kuvunika umutima, babona n'umuntu nk'uyu nguyu nka Kurema ubabaye bakiganyira kumufasha. Ikindi Salomo, nk'uko abantu hano igikorwa nk'icyo kibera hano nk'uko duhostinga, mwatwe dushobora guhostinga uko twe tuba twifitiye amakuru runaka tugiye kudarapa nk'abantu, kaza abantu 100, 300, 800, 500, abantu nk'abo ngabo. And then kubera igikorwa kibera no kwa Salomo mukunde guys, haba ari nko bwa mbere mubonye bwo mujye muhora muza nk'uko muza kwa Congress, nk'uko muzi wanjye nawe mumukunde kabisa. Kandi nawe yafunguye nk'ipano, yaramaze n'igihe namubona. Ndabeshye Salomo byayiranga Imana ibigucishemo, uyu muntu azafashirizwe hano. Urumva ko ugarutse neza. Imana iguha umugisha, kandi abantu bagiye bahora baza hano bagusuhuze, bakurebe, muganire. Kandi nawe murabona ko ari umutipe uri hambo, ni n'umutekinisiye by the way. Njye namustokinze, namubonye. Ujye umuha n'ibirakana. Asante sana. Thank you kabisa. Brenda, wamyutungura nahereye kare numva Brenda. Myutungura utubwire ikibazo cyawe. Wiriwe neza? Yego, twakwakiriye, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Yego, nawe kandi. Nje kubashimira kubw'igikorwa cyiza mwakoze. Yego. Imana ibahe umugisha. Nukuri. Nanjye nari mfite ikibazo, nashakaga ko mumfasha. Ndarwaye ariko si icyo ndata, ahubwo nagize ibyago umutware wanjye yitaba Imana. Brenda, ibi bintu nari maze kubivugaho igikorwa cyo gufasha. Uretse gatoya Brenda, buretse gatoya. Navuze ngo igikorwa cyo gufasha kirasoreza kuri uyu mwana. Ejo followinga uzaze kuri pano yanjye tugushakira ubufasha. Bino babyita gusahurira mu nduru. Mumaze kubishyiraho, nsaba na Salomo ko afungana live n'uyu. Itonde gato, ntabwo nyenerana amagambo. Itonde gato, wabyumvaga wivuga ngo nari yarakubwiye agomba guceceka ikibazo cyawe. Turavuze ngo ikibazo cyo gufasha kigiye gusoreza kuri uyu mwana. Babino babyita gusahurira mu nduru. Uyu mwana arababaje, nawe urababaje. Nibyo, niba umuntu wivumbura nkawe ngo ukeneye gufashwa, umuntu ukeneye gufashwa ntabwo yivumbura, ntabwo ajya yivumbura, aratuza.
umuntu ufite ibibazo ntabwo yivumbura. Ni ukuvuga ngo ikibazo gufashwa birarangira kuri uyu mwana, ubufasha buzakomeza n'ejo bundi, umurimo w'Imana urakomeje ku buzima bwacu. Umuntu wivumbura ntabwo aba akeneye ubufasha, umuntu wivumbura ntabwo aba ababaye, ariko mbagira ngo bino bintu bibabere isomo, nimukazajya muza ngo muvange. Urabona umuntu ari hano, nimero yiriho, ari muri screen, uzazaniyemo ikibazo cyawe ute. Reka njye nanabibabwira. Ni ukuri ntabwo beshya. Njye nanabibabwira guhera uyu munsi simba kuba bimenye. Twabaye brand, dusigaye dukora ibintu byose bikagaragara kuri YouTube. Nimukaze kutuvangira rero ngo mufate ibiganiro batudarapa. Bisa nkaho ugiye kwandika kuri YouTube ngo Congress cyangwa wandike ngo Simbakunda. Twabaye baruvuza induru, twe abantu babi hano, nitwe baki hano, turi kugira ngo twoze izina ryacu nkuko yabivuze. Mugerageze rero amazina yacu tuyoze neza. Simbakunda itonde ndangize message yanjye. Baba bidarapa biba bisaba ngo bigende ku murongo nkuko biri ku murongo, ku buryo umuntu atangira kuvuga ngo aba bantu ni bande muri TikTok. Rero akaza akadufuringa, akaza akadukurikirana, nagazadukurikirana rero harimo induru, harimo urusaku, sibyo? Ni umurongo. Niyo mpamvu kuri pano yanjye umuntu azamutse akayita avuga ndamumanura, nabyo umwumvishije. Salomo rero akikubaza ngo Brenda buriya wakomeje wandika, ariko ko Salomo atabizi ngatangira kumyutinge, nyine aguhaye ijambo ariko ari kumubwira uti ikibazo cyanjye nta kibazo, nzakibamenyesha ejo. Erega nejo muri twaza tugateza imbere Salomo. Salomo niwe muntu wamaye rino zina njyewe mfite, niwe izina ryanjye ryaturutse ahangaha. Yafunguraga pana akaza hano tugaseka, akareka abantu bakisanzura, ati koko mu ruhuko umutima nkaza nkawuruhuka, ariko umunsi twinjiraga kuri pano kwa Godfather ntabwo yamenye yuko tugiye kwamamara. Baramushuka za nama Salomo, za nama bajyaga bakugira, urabona ahantu zakugejeje. Reka nzakuganize mu gikari, reka nihangane. Ubu nizeye kugarutse ku mihanda nta nama ukeneye. Clementine, Karame, ugize amafaranga angahe? 385. Okay. Congress wasoje? Soje. Ikindi kibazo, hari undi muntu waba ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo. Urumva iyo twahaye pano zigutyo tukaganira muri rusange, hari uba ufite uko abyumva bitandukanye n'uko mbyumva. Muri aba bantu bari hejuru nabo twabaha ijambo, ari abashima cyangwa abifuza ko ibyo twakoze bitagenze neza, nabyo tukabyumva. Utarabaha ijambo y'amafaranga Pamela yanyemereye ayahe mu muhere wo mu ijambo, yanyemereye ayahe Clementine. Utarabaha ijambo, reka nkubwire ikindi kibazo Simba, ko hari abantu bamaze iminsi bangira inama ngo Congress ngo ujye waka icya 10. Nze ndabiyamye n'abatsanyu ngo umuntu ngajya afashwa ngo kuri pano ngo rindangiza ngo naka icya 10 ngo cyagiye gufata ninde amubwiye siko yatse buretse ngo cyagiye ngo Pamela Trump ngo yagombaga kuma icya 10 ngo gute ngo utaka icya 10. Ndabiyamye mwabajyana babi mwabazima mwabimwe, urumva naka icya 10 tuba turi gufasha imbabare mwaburi urusahura mu nduru umwe, ni mwebwe nyine mushaka no kwitarapo mu bibazo by'abandi. Turabiyamye abyandika in box. Turi kugusakuriza nakubonye nukundi urusaku Paul Clementina, tugira ngo message zitambuke. Ariko numvishije uvuga ngo nabagaya Salomo, umuntu ugaya ntago aboneka kuri pano, aragenda agafunguriye akagaya. Hano abantu bose baba bagomba kuvivura ibintu byose byabereye aha. Yagaye no muri comment y'ubushatsura mu myutinga, akagenda agafungura pano ye ifite abantu 5, akavuza induru akagaya koko. Congress kanibutsa abantu batoya sibyo, bagaruke bavuge sibyo. Sogera ndi kuvuga ariko Pamela amafaranga wanyemereye kuma, ushobora kuyamera Clementine. Simba koretse kumbeshyera. Okay, Pamela reka nongere nibutsa abantu gatoya. Umuntu se ko ari mu rusaku umwuka byaramo. Okay guys,
wenda harimo n'abantu baje nyuma bajoyininze iyi live ya Salomo nyuma. Uyu mwana w'umukobwa muri kubona yitwa Clementine Dusengimana. Iyi nimero muri kubona muri screen ni nimero yiwe ya telefone. Yacitse amaguru yombi, yakoze accident 2024 acika amaguru abiri yombi. Apart y'ibyo gucika amaguru yombi, ni umwana w'imfubyi, nta babyeyi agira. So yaje hano avuga ko akeneye ubufasha bw'inzu, yaje yisabira ko inzu ari yabona imuremereye y'ibihumbi 80, ariko Imana nziza, Imana igira neza, ubu amaje kubona 300 na bingahe Clementine? 385. Amaze kubona 385. Kuyo yaje ashaka hamaze kurenga 300. Ibyo tubishimiye Imana. Noneho hari abantu nari nibagiwe gushimira. Nabonaga muri commentaire abantu, uyu muntu witwa Fanny cyane yagarukaga mu bantu basabaga ko uyu mwana yazamuka kuri pano. So Imana ibaha umugisha abantu bamukoreye n'ubuvugizi. Ego, Imana ibaha umugisha, turabasabiye nabo. So twavuze umuntu wese ugira ikintu abibira muri uyu mwana, Imana izamurinde gucika amaguru yombi hamwe nabi. Umuntu wese ugira ikintu akoreye ku bwa Clementine, Imana ijye imurinda, imurinde mu gitondo, imurinde agiye mu kazi, imurinde atashye, imurindira abana kuba bafite, imurindira umugabo, imurindira umugore, imurindire boyfriend, imurindire girlfriend, imurindire uwe wese akunda. Ku muntu wese wagize ikintu akora ku bw'uyu mwana w'umukobwa mwiza. Clementine uri na mwiza, urasa neza hano kuri screen. Murakoze cyane. Umuntu wese ugira ikintu akora ku bw'uyu mwana, Imana ijye imurindira abe. Mbisubiyemo, twamubibiyemo umuntu wese wagize ikintu akora. Nanjye namubibiyemo, n'umugabo wanjye n'umwana wanjye n'ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye, abo bose nababaze ngira ikintu nkora kugira ngo mbabibiremo nk'umuryango wanjye, kuko ntabwo iyi life ye nabasha kuyibamo hari njyewe. Imana imbabarire. Nawe yavuze ngo n'umwanzi we ntiyabimusabira, sibyo? N'umwanzi we ntiyabimusabira. So umuntu wese wamubibiyemo, yaba guhera ku giceri cy'100, Imana izamurinde gucika amaguru abiri yombi. Twe tubivuga gutya twabibonye, kuko hari ukuntu Congress ari serious akubwira ngo twereke, cyangwa se ubu namaze gusobanukirwa impamvu avuga ngo shiraho kamera. Ibi bintu ukuntu tweretse amaguru yawe aciye, kandi aciye cyane acikiye ahantu nyine, yaracitse no ku matako yose ntayo ariho, n'amatako ntayo. Nyine ni ibintu bibabaje. Kereka umuntu utagira umutima niyo wakanga kugira ikintu agufasha, sibyo? Ariko umuntu wese uri hano ndakeka yaba yagize ikintu akora, n'utagikoze ahari aragikora, sibyo? Ariko Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwinshi utagabanyije. Dore amasaha yakuze, ejo bamwe ni akazi, bamwe wenda ni amashuri. So guys, muramuke, Imana ibarinde. Clementine, ndakeka ubu wishimye noneho, sibyo? Ndishimye ni ukuri. Bigeze 6:30 ufite amafaranga angahe? 387 n'ijana. Yego. N'uwo ushyizeho igiceri cy'100 nawe wenda nuko ashobojwe, sibyo? Cyangwa se n'100 simbizi ko abigenje, cyangwa se yariyo yose, sibyo? Ariko umugisha uwatanze n'inote y'1,000, uko musabira umugisha ahwane n'uwatanze 5, sibyo? Kuko twavuze ni ukubiba,
ntabwo ari ukugufasha, twabibye. Ubitandukanye, sibyo? Ukoresha ijambo kubiba. Twebwe twaguhaye, twabibiye imiryango yacu, twabibiye abantu dukunda, sibyo? Ntabwo twaguhaye umuntu yahana uwo ari we wese abonye. Twakoze igikorwa cyo kubiba. So rero Imana yo mu ijuru reba ibyo twabibye kudacika amaguru kuri twebwe no ku bacu, sibyo? yego Twabibye. Ukoresha ijambo ngo umuntu wese wabibye, yabibiye amaguru ye, yabibiye amaguru y'umugabo we ubyuka ugenda, yabibiye amaguru y'umugore we, yabibiye amaguru y'abana be bajya ku ishuri, sibyo? Mbese yabibye kuri wowe kugira ngo Imana izamurinde kumva inkuru mbi, sibyo? yego Ukoresha ijambo kubiba. yego Uraza kuryibuka, ntabwo ari ukuguha. Ntuvuge ngo Mana abantu bamaye. Abantu babibiye amaguru yabo ntibazigere bacika amaguru, sibyo? yego Kandi Imana iguhe umugisha. amen. Namwe mubahe babyeyi. Ego, muramuke. Muramuke. Okay, so Sine, nanjye icyo nshaka kongeraho, mu by'ukuri ni iby'agaciro kugira umuntu uwo ari wese gutega amatwi akakumva, akumva igitekerezo cyawe, akaguha umwanya. Buri muntu wese impamvu ari hano, hari impamvu. Sinzi niba biri kumvikana. Buri muntu wese uri hano, hari impamvu ari hano. Iyo mpamvu rero ni iy'agaciro kuri we cyangwa se kuri famiye yiwe. Hari icyigisho twigeze kwiga kivuga ngo twebwe abari hano tubereyeho abandi. Se namwe mubyizera gutyo? Sine, uranyumva? Turi kukumva nuko namenye utinze kugira ngo tukumve. Vuga turi kukumva. Okay, so rero iby'agaciro ni ukuba byibura umwana w'umukobwa ukiri mutoya bigeze aha akaba yarabuze ingingo ze. Ni ikintu nawe yabisobanuye, kubyakira ni ibintu byamugoye, ariko urumva ko amaze kwiyakira. Yumvise ko nyine iyo ikintu kikubayeho nyine ugomba kubana nacyo nyine, ariko urumva ko atigeze yaheranwa n'agahinda cyangwa yigunge. Urumva kugira ngo mbere na mbere abure ababyeyi, nta muvandimwe agira, nta urumva icyo kintu, urumva icyo gikomere mbere na mbere yari afite, noneho hakiyongeraho no kubura amaguru yombi. Sinzi niba buri muntu wese ari kubyumva nk'uko ndi kubyumva. Ni ikintu kibabaje. Hari undi muntu, nk'uko Sinera ari kubivuga, hari undi muntu utabyihanganiye ngo abishyire mu mutwe we, abishyire mu bitekerezo bye, abyumve. Ibaze kuba nta mubyeyi, nta data, nta mama, nta kintu na kimwe, nta sano n'imwe. Mu gihe yari afite ububasha se cyangwa ubushobozi bwo kurema umuryango, bwo kuba yavuga ngo agiye kurema famiye yiwe, agire n'ikibazo cyo kuba yabura ingingo ze. Irya terambere yari agiye kubona, ingamba yari afite, ikintu icyo ari cyo cyose we yateguye, urumva cyahise kiburizwamo. Nanone ikindi kintu nakubwiraho, niba Clementi urakijijwe? yego Wakijijwe ryari? 2012. 2012. N'ubundi ibyo byose byabaye ukijijwe? yego Ni ukuvuga ngo rero hari ikindi kintu mbonye, ugerageze buri munsi ku munsi. Satani ntago agushaka uri muzima, kuko niba yarafashe umuryango wawe akawuzimya, uri kumva icyo kintu, nawe nta cyiza na kimwe akwifuriza. Sinzi niba muri kunyumva. Ujye ugerageza igihe icyo ari cyo cyose ubonye umwanya uhamagare Data wo mu ijuru. yego
umuhamagara ijoro n'amanywa umubwire ati ni njye njyenyine kandi noneho nkeneye kurema famiye ibyo ba data na ba mama batakoze ubinkoreshemo nzongere ngarure famiye yanjye yacitse mana urumva ukuntu ibyo bintu bibabaje niba famiye yawe yarazimye noneho satani arashaka noneho kwihanagura burundu uwo mudayimoni wo kuzimya famiye uveho yego imana irema amashimwe mu mutima wawe yego imana yongere ireme ibyishimo yongere ireme nyine ibidahari bize icyo kintu numva nakwifuriza ibindi byose saduhana umugisha MC cyangwa se n'undi waba ufite igitekerezo nyunganizi ndumva ari uko imana duhana umugisha n'abandi reka tubahe ijambo murakoze MC twabaye ikaze Saromora n'abandi mwese muteraniye hano yego raho ndabashimiye kuba mwazanye kino gikorwa twese tukacyitabira ibintu by'agaciro tukaba tutari mu matiku tukaba tutari mu bintu bitatwubaka tukaba twafashe umwanya nk'uyu nguyu mwiza imana ikamukundamo ndabashimiye mwese abantu bose bafashe ikiganza bagakanda akanyenyeri abamwifurije ibyiza abantu bose bakoze igikorwa cy'urukundo muri rusange imana ibaho Salomon urakaza neza